Izihe ntego mu muziki wawe cyangwa mu bijyanye no kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza? Intego mfite ni nyinshi, ariko kamvuge mu eshatu. Icya mbere, ndashaka kubanza mwemeza iwacu, kuko iyo ndirimba mu rugo ntibabyemera. Na rero ndashaka ngira icyo ndema uyu munsi, basi aka kanya Uwiteka bagezeho inkuru nziza yuko waririmba. Icya kabiri, imbaraga zawe, Uwiteka Mana yanjye, zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe, zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe. Mwiriwe. Wiriwe neza, Clementine. Mu Kinyarwanda baravuga ngo amashyo. Amashongore. Amazina ni Uwimbabazi Clementine. Nkunda kuririmbira Imana cyane. Nkaba ngiye kuririmba indirimbo ya Vestine na Dorcas isohotse muri uyu mwaka bita Iriba hamwe n'Uwiteka. Hagarara hagati. Hagarara hagati. Aho rwose, aho. Aho. Kubera umunota baduhaye ari mike, Ibyaza umusaruro. turacamo. Sawa. Imbaraga zawe, Uwiteka Mana yanjye, zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe, zitumye nongera kuvoma ku iriba ry'amashimwe. Nukuri nta jambo na rimwe Uwiteka yavuze maze ngo rihere. Nimuze mwirebere amaboko yakomeye, nimuze mwirebere amaboko yakomeye. Clementine. Yemwe. Clementine, urakoze cyane. Turirimbire akandi karirimbo, refrain gusa, refrain gusa. Ni umukobwa nkunda, ataturirimba neza. Jehova Jireh, Jehova Rafa, ni wowe Mana nziringira. Mfite ibihamya birenga kimwe by'uko Uwiteka agira neza. Njyewe mfite ibihamya birenga kimwe yo by'uko Uwiteka agira neza. Urakoze, urakoze. Clementine, nguhaye yes. Courage cyane, ufite ijwi Urakoze. ryiza. Murakoze. Clementine, nanjye nguhaye yes. Wow. Ufite izihe ntego mu muziki wawe cyangwa mu bijyanye no kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza? Intego mfite ni nyinshi, ariko kamvuge mu eshatu. Icya mbere, ndashaka kubanza mwemeza iwacu, kuko iyo ndirimba mu rugo ntibabyemera. Na rero ndashaka ngira icyo ndema uyu munsi, basi aka kanya Uwiteka bagezeho inkuru nziza yuko waririmba. Icya kabiri, njyewe numva nta kindi nzaba ni ukuririmbira Data. Hari aho yankuye. bishoboka twari kubivuga, ariko muzantumira ikindi gihe. Iya gatatu. Icya gatatu, ngewe nashima kuba mpagaze hano uyu munsi, nkaba nahuye n'aba babyeyi. Mumpera amashyi menshi cyane. Murakoze. Ubonye aya ugize amahirwe ugatsindira aya mafaranga, wayakoreshamo iki? Aya mafaranga nyatsindiye, icyanzanye nshobora kuvuga ni ntabwo intego yanjye ni ukwamamaza Yesu, ariko n'aya mafaranga atabonetse aka kanya, nkurikije byinshi, namwamamaza. Amen. Usanzwe uririmba? Njyewe nakuze nkunda kuririmbira Uwiteka, ariko sinagira ububasha bwo kujya muri korari. Mfata intego yo kujya niririmbisha ku giti cyanjye. Yesu yaramfashije, aho ndi ndamushimira. Amen. Amen. Waturutse he? Waturutse he? Ah, naturutse mu murenge wa Gihundwa, akarere ni Rusizi. Mu rugo iwacu ni kurwaye. Murakoze. Urakoze cyane. Ndashaka kukubwira rero, niba hari umuntu wigeze kuguca intege mu muziki, umubwire ko agenze make. Nimugenze make. Sibyo? Hanyuma urabikwiye, yes rwose. Wow.